Abakobwa bose siko baba bakunze abo hanze, abahungu bo hanze. Wasanga ari nk'ababyeyi babo babibahatira, ati: "Muje ku bahungu bo hanze, kanaka yabagiyeho." Hariho bamwe babagendaho barakundanye, hakaba n'abandi babagendaho batarigeze bakundana. Aho kugira ngo ugende ku muhungu ukurikiye amafaranga, wagenda ku muhungu ukurikiye urukundo. Hari niyo yaba ari ubukene gute, of course urukundo ni rwo rwa mbere, ko amafaranga araza agashira. Ya nshuti zo kwa Rutazunguzwa, kandi reka twongere tubakire. Murabona noneho ubu nyine twazindukiye imbarara muri ya mipanga yaho, ko murabibona hari imbere. Murabyemera ko muri iyi mipanga, muzi imipanga icyo bisigura? Eh? Imipanga ni iki? No gutemesha igiti. Imipanga ni uwo gutemesha igiti. Sawa, twari tuvuze ngo tutangiye tubakira. Abatari babazi rero bagomba kubamenya, then tubone kwinjira mu bindi bikurikira. Mwatangira mutwibwira. Reka dutangire. Ese uburyo buri ukuhe? Uruko. Sawa, reka dutangirire hariya. Tangire twibwira: uri umuki, uri witwa nde kuko? Njyewe amazina yanjye nitwa Muziranenge Anje, ndi umusita, umwishwa w'Abarundi. Eh, uri umwishwa w'Abarundi? Ndi nyokorome. Ah, nawe we? Nitwa Muziranenge Divine, ndi umugorora, nkaba umwishwa w'abatwara. Eh, umwishwa w'abatware, ndi so wanjye. Murakoze cyane. Okay, yani ndumva ibintu by'imirara mubihagazeho neza, murabishoboye pe. Hanyuma ngiye kubabaza akabazo, siko? Umwana wa sokuru wawe ubyara mama wawe niki cyaha? Umwana? Muvuge vuba vuba. Umwana? Umwana wa sokuru wawe ubyara mama wawe niki cyaha? Umwana wa sogokuru ubyara mama wanjye. Ni sokuruza. Okay, Divine, wari utubwiye ngo ninde? Sogokuruza wawe. Ni sogokuruza wawe. Hanyuma reka tubaze ese ajye ngo ninde? Kandi Icya Divine we yagitsinze kera. Anje, umwana wa papa wawe ukubyara ni iki cyawe? Umwana wa papa wanjye umbyara yaba musaza wanjye cyangwa sister wanjye. Wa exact. Okay, muzi mwavuye ruguru ryari? Twebwe twavuye kera. Mwavuye kera cyangwa mwavukiye ino? Twavukiye ruguru. Mwavukiye ruguru. Okay, mbabajije ibintu bya ruguru mushobora kubimenya? Cyane. Cyane? Bimwe bimwe. Bimwe bimwe. Divi, amakoro ukeka ko ari iki? Amakore. Amakore. Eh. Amakore. Ni amabi. Ariko ubujyanama, reka kumusoma amazi. Ngo amakore ni iki? Ni amavi. Ni amavi. Uku ni ukuvuga ngo amavi yawe ni amakore. Eh. Ari kubyumva. Okay, urakoze cyane. Hanyuma intuze ipfupfu ni iki? Ifu ni ikintu kiba ku nka. Kiba ahagana? Nimba ari ku mugongo bene ama. Inka bene iyihe? Ikimasa. Wow, ayisho. Ndetse we ko nubu nabizi cyane. Hari akandi ngiye kukubaza ariko. Hari akandi ngiye kukubaza. Iki kibyara ya mata ikamwa bayita gute? Amata y'inka ni umuhondo. Ako wavuyeyo vuba. Eh? Oya, amaze igihe. Wagize imyaka ingana? Hano mpamaze imyaka 9, uno ni uwa 10. Ubundi ufite ingahe y'amavuko? Y'amavuko ni myinshi. Ni myinshi. Ubwo niyo ngiyo nyine umaze kongeraho nk'indi ibiri. Oya. Oya, ndumva wowe kabisa ibintu za ruguru harakomeje kubikurikirana cyane. Twata gakondo. Eh? Tutwareka gakondo. Wow, uvuze neza cyane. Ariko na Divine niyo byamunaniye nawe tiyoyita, siko Divine? Bakunze cyane. Cyokoze ntibyakunaniye, nawe wabimenye cyane. Hanyuma ushobora kumbwira amabara y'inka? Reka dutangire na Divine. Amabara y'inka atatu, Divine. Amabara y'inka atatu? Mm. Hariho kigondo. Kigondo. Ikirayi. N'ikivuzo. Wow. Okay, ngaya nawe tubwire amabara y'inka atatu atari muri ayo ngayo avuze. Atari muri ayo? Hariho ikirayi, yakivuze. Nta kivuzo. Yakivuze. Hariho umukara. Umukara. Hakaba igaju. N'indi igiye kuba umweru, sinzi ngo nawe. Igiye kuba umweru, tuzi ingene bayita? Ni umweru nyine. Ni umweru. Mm. Okay, aho ngaho urabimenye. Hanyuma Divi, inka isa n'intuzi, hari umukobwa wavuze ngo isa n'umwita w'ibishimbo, ibara ryayo riba risa gute? Umutuku. Ni umutuku iyo nka? Mbese ibishyimbo si umutuku? Ariko za nkura zizi. Inka? Zisa. Ni umutuku nyine. Ni umutuku. Hanyuma we zisa gute? Inka zisa gute? N'umwita w'ibishimbo. N'umwita w'ibishimbo? Eh. Nimba ariyo gaju. Niyo gaju. Ariko imyaka 9 urayimaze, uno muntu yatubeshe. Oya, ntabwo mwababeshya. Niyo imyaka umaze, ariko ndumva kabisa hari ahantu ufite wenda uza uja kubirebera. Aho mbirebera? Nk'umuntu ubikwigisha wenda. Oya. Ubana n'abasaza? Njyewe? Eh. Oya. Ntabwo ubana nabo, ariko noneho ukuntu ureba ibintu byinshi uzi n'ibironda, none ntabyo uzi. Oya, ntabyo nzi. Eh? Ntabyo nzi. Ntabyo uzi? Divi, nawe ntabyo uzi? Ibiki? Ibirondo urabizi? Ibirondo? Eh. Si bimwe bazavuga mu bukwe? Bavuga mu bukwe, bijya bavuga mu bukwe ni ibirondo. Si byo bavuga? Mu bukwe se babyita ibirondo? Ibyo mu bukwe ntibabyita ibirondo, ibyo mu bukwe ni ugufomora, n'abirondo ni iby'inka. Ibirondo ni iby'inka. Okay, hanyuma reka tube tuvuye kuri iyo sujet y'inka, sibyo? Dusimbukire ku yindi sujet. Timwasuhuza ex wanyu. Turabasuhuje ba ex bose. Ufite bangahe? Si bake. Si bake? Data, mfite umwe. Nyabona umwe gusa? Yego. Uramusuhuje? Ndamusuhuje cyane, aho ari agubwe neza. Ah. Yubahwe. Nawe Divine, we ex wawe uramuvuga? Ndamusuye cyane, aho ari yubahwe. Yubahwe. Okay, hanyuma mu n'abafiancé banyu ni mubasuhuza? Fiancé si uko ntawe. Murihakana gute? Ntabo dufite. Eh? Ntabo dufite. Ntabo mufite? Ntabo we ufite? Yego. Ntawe ufite. Hanyuma we? Ntawe. Ntawe ufite. Okay, ubwo muraza kubimenya mwenyine, ino videwo nimuyibona. Urumva, ariko timukaza mubihakana rata, niba ubafite uhita Ntabo uvuga ati dufite. Uhita umuvuga ati, kandi ukaba unamuvuga mu izina. Yes, ntabo dufite. Fiancé ahari turamusuhuje. Muramusuhuje, ubwo kera arahari. Ahari ndamusuhuje. Eh? Yo baba mufite. Hanyuma tugende ku yindi sujet, n'aya gatatu ni nangira ngo tuza kurangiriza. Abakobwa, ni ikihe nama cyane mwaha abakobwa? Ni mu kubona cyane abakobwa hari ukuntu bitwara bitameze nk'abahungu, namwe muza mubibona. Ubundi imyitwarire se abakobwa ni nk'abahungu? Kubera kuko akenshi usanga, ok, nidushaka tuvuge niki mwavuga ku bakobwa bari mu kugenda bagashakwa hanze ku bantu badakunze. Urumva, abakobwa niki mwabavuga b'Abanyamurenge? Turaza kusuriza n'abahungu nabo mubavugeho. Icyo twababwira, abakobwa bose siko baba bakunze abo hanze, abahungu bo hanze. Wasanga ari nk'ababyeyi babo babibahatira, ati muje ku bahungu bo hanze kanaka yabagiyeho. Hariho bamwe babagendaho barakundanye, hakaba n'abandi babagendaho batarigeze bakundana. Abakobwa ugasanga uwo yari akunda aramutaye ngo agiye kuwo hanze. Njye mubashishikariza, muzaba nimba ari uwa Afurika mukundane, mugende mukundanye, apana kuja ufite amafaranga. Abenshi bari mu gushaka abafite amafaranga. Icyo nabashishikariza, mukunde aba Afurika kubera niho turi. Afurika nta mafaranga bafite. Hanyuma tukiri aho, kubaza akabazo gatoya: hari ukuntu wari uvuze ngo abakobwa benshi usanga babwiwe n'ababyeyi. Ushobora kubwirwa n'umubyeyi wenda umuntu udakunze ko ku giti cyawe, urabyumva gute? Umubyeyi wawe akubwiye wenda ngo ushakwe ku muntu udakunze, wabimwemerera? Biterwa n'umubyeyi uwo ari we. Hariho bamwe wobihakanira akagira ngo wamusuzuguye kandi wamubwiye utabishaka. Hariho n'abandi babyeyi baza bavuga ati ushaka udashaka. Uragenda gushaka no kudashaka. Twafashe inka zabo, nimba ari za zindi z'irembo, ngo twarazifashe, wowe ugenda. Ni uko nguko niko ababyeyi benshi bameze. Hanyuma nk'abo babyeyi urabavugaho iki? Ababyeyi bagende bagandukire abana babo, babareke bashake n'abahungu bakunda bonyine. Bagende ku bahungu bakunda, apana kuja ku bahungu ngo ababyeyi bakunze. Urakoze cyane. Divine, icyo kintu nawe urakivugaho iki? Okay. Abakobwa b'ubu abenshi bagenda ku mafaranga, bacika ku rukundo. Aho kugira ngo ugende ku muhungu ukurikira amafaranga, wagenda ku muhungu ukurikiye urukundo. Hari n'yaba ari ubukene gute, of course urukundo ni rwo rwa mbere, ko amafaranga araza agashira, ariko urukundo ntirushira. Murakoze kandi mutanze ibitekerezo byiza cyane. Hanyuma nawe Divine, abo babyeyi wenda uwacu yari avuze ati hari ababyeyi benshi usanga, kandi icyo kintu yavuze nicyo kiriho, abenshi uri mu gusanga babaforcinga kandi batari babakeneye. Aba babyeyi murabavugaho iki b'Abanyamurenge? Ababyeyi bagomba gushimira abana babo ishyamba rwose. Sinagenda ku muhungu udakunze nuko afite amafaranga, cyangwa nuko umubyeyi yabimbwiye. Aho yangomba kugenda uwo nakunze. Umubyeyi yamwanga, twakora ibindi bishoboka tugashaka uko tubigenza. Kabombo. Hari ukundi twabigenza, ariko sinaja ku muhungu udakunze ngo nuko afite amafaranga. Ariko hari ikindi kuntu abantu benshi uri mu gusanga k'abakobwa benshi, wenda umuhungu aramubomboye kubera wenda ko akoze y'icyo kibazo cya famille, ugasanga umuhungu wenda aramubomboye, yarangiza kumubombora bwaca ngo baramutahanye. Abo bakobwa buriya murabavugaho iki mwebwe? Umukobwa ugenda yabombotse atateruwe, yarangiza hanyuma yaho bakaza kumutwara ab'iwabo, akemera nawe akagenda. Urumva nta rukundo aba afite umuhungu aho mu rugo. Ntabwo baba bafite. None se igihe aba yagiye, ko aba agiye amukunze? Oya, uwo mukobwa aba yagiye kuri uwo muhungu barakundanye, cyangwa uwo muhungu aba yamutwaye batarakundanye? Ah, ndavuga nk'umuhungu uza agatereta umukobwa, wenda bakabona ko ari ngombwa ko babomboka, bakagenda bumvikanye bombi, ariko yagerayo, muri mu kubibona nibyo bigezweho cyane mu Banyamurenge, yagerayo bakagaruka gutwara umukobwa ba nyirawo. Keneye tubanze tuvuge ku mukobwa wenyine ku giti cyiwe, kuko umukobwa aza agiramo uruhare rwo gusubiramo mbere, rwo gusubirayo. Umukobwa, abakobwa bagira imitima yoroshe. Ni Iyo ihurure. umukobwa abonye ab'iwabo, habe n'ubwo yogenda yakunze, aza ababona agahita arira, akavuga nk'ukuntu ngo uko nguko, wenda akavuga ngo bamutwaye atabishaka kandi yaragiye akunze, cyangwa nimba ababyeyi biba baramuhatiye kuja ko kuwo hanze, yaragiye nko kuwa hano, aho ngaho niho azagaruka. Kandi uwo mukobwa nawe njyewe mbona ari nk'injiji, njyewe ntibangarura. Tibo kugarura abo gusa. Wapi, nagiye mbishaka. Ntawonga nobabwira ati narakunze, n'igihe mugenda namwe ntababagaruye. Ariko kandi Nakunze, tiwanapfa no nakunze. kubomba kuzikorera ubukwe. Nzakora ubukwe. Nyabona. Yego. Abakobwa benshi barahendwa gusa rata. Ariko nyine nanjye mureke mvuge kuri ako kantu k'abakobwa bagenda bakemera ko babomboka, bwaca agasubira ab'iwabo, baza agasubirayo. Ni ibintu tuvuga biba bihari, ntabwo ari ukubikeka. Uwo mukobwa kweri ntabwo aba abifitemo ituze, aba abifitemo cyane amakosa menshi cyane. Hanyuma hari abahungu ga nabo bari mu gushaka abo hanze, nibo twari dufite gukomoreza. Kandi ugasanga umuhungu ni umusore yifitiye ibibaraga, ndetse abenshi barateruye. Abahungu b'abanebwe. Babanebwe, ugasanga bose bagiye bagira. Abo bahungu ni abadashaka gukora. Abadashaka. Abahungu batagishaka gukora nibo bari mu gushaka abo hanze, ugasanga azanye nk'umukecuru wo hanze, umukobwa umuruta, ungana iyo ungana na nyina cyangwa akangana na nyirakuru. Na nyirasenge wenda. Abahungu bo muri Afurika bari mu gushaka abakobwa bo hanze kugira ngo babahe amafaranga. Ntibagishaka gukora, bagashaka kujya bicaye gusa. Kandi muri Bibiliya baravuze ngo umugabo ni umutwe. Ibintu byose niwe ukwiriye guhahira urugo, si we umugore atakwiriye guhahira urugo. None abahungu ba Afurika bashaka abakobwa ba Afurika, n'abahungu bo hanze bashaka abakobwa bo hanze, apana kuzaza badutwara abahungu. Noneho Abanyembarara murabyanze. Abatwara abahungu. Murabyanze cyane. Divine, abo bantu urabavugaho iki nawe? Okay, njye ntekereza umuhungu wiyemeza akaja gushaka umugore wo hanze, iyo banashakaga abagore bo hanze bagashaka abakobwa bakiri batoya. Ariko igitangaje ni uko baje gushaka abagore bo hanze bagashaka abakecuru. Bamwe bafite inkovu. Washika no mu rugo babyara bakabura n'umwana. Kose ni urugo nyabaki? Rero abahungu akenshi impamvu bashaka abakobwa bo hanze, ni umuhungu w'umunebwe udashaka gukora. Ubwo yifitiye imbaraga ziwe, yabayeho aza akora, ariko bashika mu mujyi ngashaka umukobwa wo hanze. Ubundi umugore ntagomba gukora, abagabo nibo bakagombye gukora, ariko abagore nibo bari mu gukora kurusha abagabo. Ako kantu niko. Hanyuma tugana ku musozo, Divine, uyu niwe uri mu kuboko kw'iburyo, ko ndibagirwa izina. Ni Ange. Ange, turashaje cyane. Ange, intuze uzumva cyane ariko uwuhe muraro ukunda gushakwamo? Imirara ni myinshi. K'umuraro umwe. Mvuga umwe? Umuraro umwe uzumva ukavuga ati uyu murara ndawukunda kabisa. Umurara nkunda cyane, nkunda abanyabyinshi. Abanyabyinshi niba ukunda? Ndawukunda, ariko si we mfite gushaka. Ariko niba Si uzi ukuvuga ngo niwe nzashakwamo, niwe nze numva akunda. Niwe uzumva ukunda. Iyawe Imana yari igufashije ngo ariwe uzajamo? Oya, ntabwo najayo. Kubera iki kandi ariwe ukunda? Ntabwo najayo nyine. Okay, noneho tureke kuvuga ngo uwo ukunda, rero tuvuge uwo uzumva ukenera gushakwamo. Ntukenera gushakwamo, uzashakwa mu Bazigaba. Mu Bazigaba. Abazigaba. Hanyuma Divine, aha. Umurara ni myinshi. K'umurara umwe tu. Okay, urashobora gukunda umurara ariko umuhungu mukundana atari we. Cyavuze ntukunda umuhungu ari we. Exact. Okay, ariko cyane wowe nk'umurara uzumva ukavuga ati: "Iyo Imana yari imfashije, uyu murara umugabo wanjye ari we azavamo." Mu Batwari. Mu Batwari. Oh, okay, Abatwari baraba bumva. Aha ni aricyo mugisigaje kuvugaho tugana ku musozo? Taco, nimutekereze, nimutekereze. Ni ugushimira abantu gusa badukurikiranye. Kandi bagende babyubahirize. Bagende babitege, babirebe, banabyubahirize. Namara abahungu ba Afurika bashaka abakobwa muri Afurika, abahungu bo hanze nabo mushaka bo hanze. Niko ku isi. Ariko noneho uyu munsi abakoze ibyo bihano ntibasinzira, kurabona babona ibitotsi. Barabibona, ntibobibona? Cyokoze bafite ifaranga barabibona. Hanyuma rero mwakoze cyane, mwakoze kutwitaba. Ese hano murahazi kuri iyi TV muri? Ni kwande? Tazunguza. Kandi? Eh? Riranyibagiwe. Aho yarivuge wari warivuze. Kwa Rutazunguza. Kwa Rutazunguzwa. Hanyuma wowe uzi kwande? Nanjye ntaho na rimwe. Kwande? Kwa Rutazunguzwa. Kwa Rutazunguzwa. Sa murakoze cyane, kwa Rutazunguzwa twabishimiye cyane. Ese mubonye umufiyanse uvuye hano kwa Rutazunguzwa ntimwamwakira? Hari benshi bazatangaga amakomenti ngo mutange amanamba. Biterwa n'umufiyanse uwo ari we. None se uwo mumenya gute nk'abajya batanga komenti bavuga ati: "Zana namba z'abo bana"? Ntimuzazibaha se? Bizaterwa n'ingana asa. Sawa, mwakoze cyane kutwitaba kandi muganiriye neza, eh? Mwari mwabiteguye kabisa, muri abakobwa b'ubwenge kandi muri beza, muri imipanga. Imipanga y'imbarara ebana abantu bakure hano imbarara niyo yihisha abantu abageni. Umuhungu umwe w'Umunyakenya ejo bundi yaravuze ngo kujana ngo n'umukobwa w'Umunyakenya ngo muri Etiyopi, ngo washiduka ngo wamubwiye ngo: "Bro, ngo fasha kuranga, ngo fasha ngo kunshimira ngo umukobwa umwe." Basa n'abahungu. Eh? Basa n'abahungu. Ah ah. Kubera ari babi. Kubera kuko Abanyakenya ari babi, iwe ni kaco yari ashaka kuvuga ngo ni babi ku ba Etiyopi, ngo yagera wenda akabwira wa mukobwa ngo amufashe kureba undi, akibagirwa uwo yari afite. Abamukunze. Tabamukunze. Sawa, mwakoze cyane, naho ubutaha. Kandi ubutaha ngo nitubatumira muzitaba, hari ikibazo? Ah, ntacyo. Muzaze mudusange Kampala, tuzabategera. Turi kuza. Ejo tuzatega. Ejo muzatega. Sawa, tubifurije n'amasomo meza. Murakoze. Sawa sawa.